Nyakubahwa Perezida, ku itariki enye Ukuboza uyu mwaka i Washington, Perezida Felix Tshisekedi na Perezida Paul Kagame basinye amasezerano ku bufasha bwa Leta Zunze Ubumwe za Amerika ayobowe na Perezida Donald Trump. Ariko kandi mu masaha atarenga 24 gusa nyuma yo kuyasinya, ibyabaye byahakanye ibyo kwiyemeza byari byatangajwe. Habaye ibitero by'amasasu n'ibisasu bikomeye hakoreshejwe za drone ziturika ndetse n'ibitero bihuriweho byabereye hafi ya Uvira no mu kibaya cya Rusizi. Ntibyemewe na gato ko amasezerano yashyizweho mu buryo bwemewe kandi bwubashywe asuzugurwa gutya nyuma y'umunsi umwe asinya. Ibi bikorwa bishyira mu gushidikanya imbaraga n'icyerekezo byari byatangiriye i Washington kandi byemeza ibyo raporo y'umunyamabanga mukuru w'umuryango w'abibumbye yagaragaje, ari byo ko agahenge kasabwe n'icyemezo cy'ibihumbi 2773 k'inama y'umutekano katigeze gashyirwa mu bikorwa. Ibitero byibasira abasivile biracyakomeje, ibikorwa by'ubutabazi biracyabangamiwe kandi ibibazo biragenda birushaho gukomera nubwo hakomeje gushyirwaho imbaraga za diplomasi. Nyakubahwa, Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo yahisemo ku bushake inzira ya demokarasi. Iri hitamo si ukwiyunga ku gahato kandi si ikimenyetso cy'intege nke, ahubwo riragaragaza ubushobozi bwacu bwo kugenzura ibihe, inshingano twiyemeje nk'igihugu ndetse no kwizera kwacu mu mikorere ya diplomasi mpuzamahanga. Iyo mikorere iramutse yakiriwe kandi igashyirwa mu bikorwa byuzuye, ishobora kongera gusubiza amahoro mu karere kacu. Twahisemo iyi nzira kuko twizeye ubushake n'ubwitange bwa Leta Zunze Ubumwe za Amerika arizo zayoboye kandi zoroheje inzira ya Washington. Twizera kandi ubudacogora bwa Leta za Qatar, umwishingizi w'inzira ya Doha, kimwe n'uburemere n'agaciro k'inzira ya Rwanda nk'urwego ngenderwaho. Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ikomeje kwitwararika no kugira umutima mwiza kandi ikomeje kubigenza ityo. Kuri twe diplomasi si inzira yo kwifashisha by'igihe gito, ahubwo ni hitamo ryiza rifite ishingiro kandi nk'igihugu ni icyubahiro duha amategeko mpuzamahanga.